Man himbazwe. Yes. Abo nibande. Nibande nabacunguwe n'amaraso ya Kristo. Abo nibande. Nibande nabacunguwe n'amaraso ya Kristo. Abo nibande, nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Kristo. Abo nibande, nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Kristo. Abo nibande, nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Kristo. Tusambure mani biganza abo nibande nibande haleluya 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 abo nibande ayi nibande nabacunguwe n'amaraso abo nibande abo nibande nibande nabacunguwe kwese Abo nibande, ayi nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Yesu. Abo nibande, abo nibande, ayi nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Kristo. Abo nibande, abo nibande, kila nibande, nabacunguwe n'amaraso ya Kristo. Abo nibande, abo Thank you.
sala mata.
umuntu ukwegereye ukuboko ubwira kumusengera ubwira imana ngoma ubwira imana ngoma aza umve papa kandi udushyiremo indyo zose na za ndirimbo muzamukoreramo za zindi zose duhereye ubwiye gusenga ngo imana imuhe imbaraga zo gukora ubushake bwayo niko kazi k'itora karibu mama haleluya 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 mureke mbabwire ikintu umutima umbwiye turimo gusirimba kino gisirimba cya nyuma umuntu ufite icyifuzo azi ko cyananiranye atambuke hano nimba uzi ko ufite icyifuzo cyananiranye utambuke apa nibyo twasengeye mbere icyo uzi nawe uvuga ngo hano usibye imana yonyine yokora intervention kabona ubutabazi bw'imana utambuke haleluya ni ukuri uku kwezi kwa kane hari abo nyabibwiye kurimo ibintu bikomeye nimba ufite amatwi y'umwuka hari ibyo uzogabana hari n'ibyo uzambura satani yicaye hejuru akakubwira ko byarangiye mu isi y'umwuka bikeneye kwizera kwawe kugira ngo ubihanurire muri uyu mugoroba ubibwire ngo hari imbaraga z'imana hejuru y'ikibazo cyose tugiye gusenga mu gisirimba dusengera aba bene data bafite ibibazo bikomeye umuntu ashobora kureba akavuga ngo ni ukuri usibye ukuboko kw'imana yonyine yubwira icyo ikora abantu ntacyo bakora imiryango ntacyo yakora amafaranga ntacyo yakora ariko imana ishobora byose iba hejuru y'ibibazo ubyizere kirakemuka ndi umuhamya w'ibyo mbabwira haleluya ureke rero dusirimbe tubwire ikibazo ngo uyu mugoroba wa none twakiriye igisubizo muri icyo gisirimba ajya niko nyagihawe ubwire imana ngo muri iki kibazo cy'ingutu nyakiriye igisubizo ngusingirije ikibazo ntahanye igisubizo na iminota ibiri nituyisoza ndagusubiza gahunda kugira ngo tubikore neza tumupfukana tugiye kugisirimba bahagarare muhagarare n'igisirimba loterisirimbire hejuru twagiye hahandi wari ugeze ntumanuke Thank you.
Kanguri Mazema, Utuani Kisuizo. Go!